kubera ko nabonye haza ivumbi mu nzu zikanyanduriza inkweto nk'ubu urunguru ivumbi zibika gutya azishyiramo hano cyane zirushyizemo hano gutya ntabwo ushobora kwandura. Aha ni amavuta yo kwisiga hasi ndayakoraho n'aya hano hasi hari imiti iyi iyo sinayikoresha ntabwo nkiyikoresha rwose maze nk'imyaka 2 ahubwo nsigaye nkoresha imiti ya kinyarwanda kubera ko ntarabasha gukora twinshi ariko urabona ko n'utuna bayishyizemo kugira ngo njye mbone uko mbifata hafi. Amavuta yo abereka amavuta nsigaye nisiga dore nayo andi kwisiga muri iyi minsi. Ahangaha rero harimo ibintu ntabwo nabonye ukuntu bitandukanye neza. Hano harimo amakara yo kunywa. Ahangaha harimo ibumba naryo ryo kunywa. Ahangaha harimo hano harimo igisura. Ahangaha harimo kwibwira ko ntanapfunduye muri kubibona. Bamwe babyita uko bashaka nawe ikinyarwanda niba kibaho cloves niba ari nako babivuga sinjya mbimenya. Urabona ko ka kantu njya nkora gafasha umuntu kubika. Aya ngaya ndayarya nkayisiga byose. Aya ngaya nayo njya nisiga rimwe na rimwe. Aya nayo ndayisiga. Aya ngaya yanashizeho.
murabona ko wakoze twinshi, wajya ubona ukuntu ubika ibintu byawe neza. Ariko k'inkweto ntabwo ndakora akanya ko, nzakora n'akandi ku buryo nshyiramo inkweto zanjye zose. Akangaka ko naragakomeje, urabona ko gateretse ururabo, kandi ururabo rurimo n'itaka. Ubundi ndabo mba numva ahantu hose nyine nazihashyira. Rero nkubaganye yanjye iyo ibigezeho. Urabona ko na ya mbwa iyo dutondekanije iyo ihageze ntabwo ikoraho. Ariko inkweto isanze ziteretse hasi ni uguhita ifatamo rumwe cyangwa ibindi byose. Iyo biri mu tuntu rero gutya nayo irahiyicarira nyine ikajya mu byayo byo gukubagana gusa. Aha ni amavuta yo kwisiga. Aya si ndayakoraho n'aya n'aya. Hano hasi hari imiti. Iyi ngiyi iyo sinayikoresha. Ntabwo nkiyikoresha rwose, maze nk'imyaka 2. Ahubwo nsigaye nkoresha imiti ya kinyarwanda. Kubera ko ntarabasha gukora twinshi, ariko urabona ko n'utuna bayishyizemo kugira ngo njye mbone uko mbifata hafi. Amavuta yo abereka amavuta nsigaye nisiga. Dore nayo andi kwisiga muri iyi minsi. Ahangaha rero harimo ibintu ntabwo nabonye ukuntu bitandukanya neza. Hano harimo amakara yo kunywa. Ahangaha harimo ibumba naryo ryo kunywa. Ahangaha harimo, hano harimo igisura. Ahangaha harimo, kwibwira ko ntanapfunduye muri kubibona. Bamwe babyita uko bashaka. Nawe ikinyarwanda niba kibaho cloves. Niba ari nako babivuga sinjya mbimenya. Urabona ko ka kantu njya nkora gafasha umuntu kubika. Aya ngaya ndayarya, nkayisiga. Byose aya ngaya nayo njya nyisiga rimwe na rimwe. Aya nayo ndayisiga. Aya ngaya yanashizemo.